Meze bahungu banjye, nizere ko mumeze neza, nizere ko umunsi wabagendekeye neza. Muri kumwe na Ibra Empire 250. Nizere ko ahantu hose muherereye, impande zose z'isi, ibintu arewa neza. Uno munsi tugiye kugaruka cyangwa tugiye kuganira ku mpamvu cyangwa ku mpungenge nk'eshatu. Ni danger, ariko gusa nizere ko ibintu bigenda neza, nizere ko amafaranga arimo kuboneka, nubwo njyewe biba bigoye kuyahiga, biba bigoye kabisa, biba bigoye. Ariko cya mbere ni ugukora cyane, ikindi cya kabiri, ibintu byose ukoze ukabyereka Imana kabisa. Ya, nanjye meze bo, murabibona nabyibushye, narabyibushye cyane. So aha turi, twagiye gutembera, twagiye gusenga, twagiye kuramya Imana. Ureba ko ari ahantu heza, hari na furu nziza, mu gashyamba keza gatuje. Ya, ni uko nguko. So ikintu wenda nababwira cyangwa navuga, mbanje kubashimira kubera ko nujuje 35,000 by'aba followers kuri Instagram. Man, mwanyeretse urukundo, mwanyeretse yuko byose mbikora mbikoreye mwebwe, kandi byose mbikesha mwebwe, haba gukora cyane kwanjye, gutera imbere kwanjye, mwese mwese wallahi nabashimira. Ikintu wenda nababwira kuri uno mwaka, umwaka watangiye neza tu, watangiye neza, ndi muzima, narwaye, nabyo ndabishimira Imana. Ariko amafaranga, wa kintu, amafaranga arabuze. Amafaranga, ya, amafaranga yarabuze, amafaranga yarabuze. Ndabyibuka nari ndi Kigali Serena Hoteli, ndi kumwe n'abari abatipe b'abashumba, abayobozi bakomeye cyane, turaganira, twungurana ibitekerezo. Biba bigoye rwose, kandi bibasaba gukora cyane no guheba, kuko muri ino minsi amafaranga kugira ngo muyabone ni danger, ni danger, ni danger. So aha turi, urareba ko ndimo gutembera, ngenda gake gake, mvuga ukuntu bimeze, ndeba impande zose. Ha, ariko sha, mwamfollowinze koko, mwamfollowinze. Ase indirimbo yanjye ninyisohora muyakiriye gute? What's wrong, eh? Indirimbo ninyisohoka muyakiriye gute? Muyibona gute? Muyumva gute? So mumbwire buri kimwe cyose twumve, cyangwa icyo twakora, cyangwa icyo twarenzaho, kuko biba bigoye, amafaranga aba agoye kuyabona. Niyo mpamvu dukora cyane, tukarara amajoro, tugashima Imana. Kandi mushobora no kutwandikira ku mbuga zose zacu, haba YouTube channel, Instagram, Facebook n'ibindi. So icya mbere ni uguheba, ni uguheba, ni ugutuza no kwicisha bugufi tu. Ya, ibindi byose ukabyereka Imana, ibindi byose bigakunda. Kuko ndibuka kera nka 2003, nari kumwe na Miss na bebe wawe. Oya, ni 2003, cya gikobwa twitaga cya Miss cy'iwacu nyine mu cyaro. Twaramuvugishije, tumubwira ukuntu bimeze. Gusa namuhaye nimero yanjye. Ha, ibintu yankoreye wallahi ni danger, kuko ndabyibuka ubuzima bw'intamane buragoye, ubuzima bwo mu Rwanda buba bugoye. Kubona amafaranga yo kurya, kubona amafaranga yo gukora biba bigoye, kuko kugira ngo ubone 5000 byo mu Rwanda sha bigoye pe. Ya, ariko Imana igenda ica akanzu, igaca byose, tukabibona. Ya, njye ukuntu mbyumva cyangwa se ukuntu mbitekereza, ubuzima nyine bwo muri Afurika buba bugoye tu, buba bugoye cyane tu. Ariko ni ugusaba Imana, gushima Imana no ku, navuga gute da, navuga iki, gukora cyane, ugakora, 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 ibindi byose bisigaye ukabyereka Imana. So mu buzima ukuntu bumeze, ubuzima ni gatebe gatoki. Ejo urahunga, ejo bundi ugakunguka. Ejo bundi ugakora n'amafaranga menshi. So guys, rero ntabwo kubyakira byarangoye. Hari 2019, Tracy yagiye States, yagiyeyo kwa kabiri nimugoroba, turavugana. Twaravuganye man, nakoresheje nomero ya mama. Icyo gihe nta telefone nari mfite. Turavugana, ambwira ukuntu ari buyohereze. Namuhaye nomero yacu nyine yo muri mobile money, gusa kuba yatarayashyizeho ntabwo mbizi, ariko biragoye, biragoye, biragoye cyane. Sasa rero, avuga ngo iki man, kujya hanze ni byiza pe, ariko nta business n'imwe wakorera mu Rwanda, kuko business iyo ari yose wakora inaha biba bigoye. Inaha haba imisoro myinshi, amapatante, ibintu byinshi, ariko nyine tu abasekirite, haba umutekano, haba buri kimwe cyose. Ni wenda nicyo wenda navuga kuri njyewe, ariko ibindi byose cyane ukuri kw'Imana biba bigoye. Amafaranga inaha biragoye, biragoye, biragoye. Nushaka wigumire aho uri ukore, ibindi byose ubyereke Imana. Ndumva ari ibyo ngibyo. Ndumva wenda twagiranye ikiganiro cyiza. Ndumva ku bwanjye tu nta kintu narenzaho, kandi murakoze, mugire ibihe byiza, muhaye muronke, mugire gutangira icyumweru neza, mutunge mutunganirwe, ibindi byose tubyereke Imana. Ukuntu ugiye byumva, hari kera, hari kera pe, hari kera ndi umwana muto, nari ndi umukubaganyi, nari ndi ikirara, nari ndi buri kimwe cyose. N'abantu benshi bakunda kunyita Nkuru. Nkuru byavuye Nkuru cyangwa Mbaya All Star cyangwa everything you need. Sha nyine tu uba ubona nyine nta kigenda, biba ubona nta kigenda, uba ubona bijagaraye, uba ubona haburamo akantu. Rero nsurize benshi, nsurize abavandimwe, nsurize inshuti, nsurize abandi bose nyine tu mubakoreho, murebe ko ukuntu deal zakunda, ariko nta ribi. Sa murakoze, turi kumwe, ciao ciao.